ngaore bides ni korta mwa ira iwacu iwacu nta uryi kindi gishimbo kitari korta ntabwo iwacu wateka ibindi bishimbo bitari konta bera ko ari cyo wabamenyereje natwe nuko ibi bidahari uvuye birahenda tugahendana nabyo mvuya iriya kwambika nzenze urumva irizuba riteye ubwoba rikunje oya sindijeho rinjeho ariko nibyo riba riri hejuru yanjye ariko uzagura gataka mwanawo umutaka mu modoka oya nese ubuje ni modoka soje hafi n'amaguru yawe nagenda mu muhanda n'ibi bikwembe oya ababyabara batwaye iki nyine kuri jyewe iyo ndi bugende n'amaguru cyangwa n'akamoto ko hari numvaga kera bavuga bamukabura ku mesiti agakubetere baya n'igikwembe bya siperi akakubeta umwana hehe ku mugongo agakubeta iki ku mutwe umutaka ariko akagenda oya kujya gukingiza umudamu kujya gukingiza haba no mu cyaro cyangwa mu nkengero cyangwa na hano mu mugi iyo atwite nitegura umutaka urumva ibishora byo guheka ikigoma ariko shankumbuye guheka uruhinja wabyaye wayiga mana yacahe aha narinje rero mvuye hano epfo kwa pinga nzenda reka kontent uranyibasiye mu bitwenge attention oya abantu baranyibasiye ngo ndagira ndacecetse singanira ngo wajuje hari umuntu wangiriye uziko wandushije amagambo oya hari umuntu wangiriye inama kandi nyayo ngo nge ni vidura urumva ngo kuce jewe rero kuvuga kwawe sinjya mbya ngo babonaga ko ndaseka ngatembe ngo babonaga ko hari ibintu ngo mpisha muri jewe kandi nabyo birahari ufite impano nyinshi cyane izo mpano rero muzifatirane muri iyi minsi kuko ndi muri muntu urumva ngewe ikintu kimpangayishije rero ndahura n'abantu uri gato uri gakuru uri gato kandi urabikunda uri gato uri gakuru oya nkabikunda icyo nanga se sukezi ni igiki ngo ntidusa ejo nahuye no mu mama umuntu atubiye sema kutubiye na mulumiza avuge ngo ntidusa reka umutosha lico urumva batubwire gusa ngo ntidusa ejo nari ahantu ndi guhaha muri supermarket usigaye wirya umu mama arambaza uri gakuru uri gato ndamubwira amu gato urabeshya ngo uri gakuru noye mbeshya ze kubera iki amu proud kuba gato ni ukuri ndanabikunda ako kazi ni ugakunda gato urumva abantu rero nahise ntekereza abantu basigaye batwitiranya nka cya gihe kera noneho ni bashyashya abakunzi bacu uri kubyitwaramo gute mu muhanda bose kenshi ariko bamwe na bamwe turahura bakavuga se uko gato uko gakuru uko nyonyo uko ziwa amaso yanjye maze atabona we birashya murabura uribuka uribuka kera imvugo yo mu cyaro bavuga ngo utetse ibyumye utetse ibyoroshye ibyumye nyine hari n'ibyoroshye ibigugu ibyumye ni ibigugu ibyumye ni ibintu byose byumye nyine yaba amashaza yumye ibishyimbo byumye ntetse ibyumye iyo bitumye ni byako kanya none ndakubaza ibi byumye birashya ryari birashya saa ariko nta n'ubwo uzi gutoranya we rwose kuri kubinkubita oya birashya saa noneho ugiye kunsomera nka ba badamu bahiga saa sita z'ijoro oya ahubwo wabiganye imana oya ibi birashya vuba ariko disi ni ndibuka
ukuntu twaryaga neza kera iwacu muri iki yamamesa uribuka ko twaryaga apana bintu by'amastoke oya stoke zinazibone Kigali Kigali sha rero twahahaga par jour auto du jour urabeshye twari dufite ikintu mama yakikishaga ko dufite umufuka wiki wa makara umufuka wiki wibishipo umufuka wiki wifu hari kindi akabido kiki kama mesa urumva usiko byo bintu hari kindi ako n'uyu munsi ako n'uyu munsi ni byingenzi we ni byinge ufite amakara nifu nibishyimbo nakafuka ka kawunga n'umuceri ubufite garanti garanti kabisa rero icyo narije kuvuga oya n'isukari ma icyo narije kuvuga kurya neza ntibisaba stock twaryaga twaryaga auto du jour ugahaha buri munsi kandi ukarya neza cyane kandi umbigende nta makabyo ntaki n'ubuzima bworoheje nta gusagura nta birara urabyibuka niyo byaraye mutakula mu malize nta kubika ariko niyo byaraye urabivunira umuheto mu gitondo mbere y'ukurya ujya ku ishuri kipolo ninde wari igiporo sha abantu bari igiporo bazatubwire wowe shyushya isosi imboga ubundi ukureho koti yunu ukureho ikote hejuru none umiragura ubu igiporo aya ariko se uyu munsi nakiguha ngo ukirye wapi ntabwo wakiri mutse mayi oya none se hari icyo bya ni wakuze se hari bwa kize twarwaye si twabaye ibidoma zumba te la suzi aye ubareka mubwire none uwo mukaba ubuzima bwiza ngorowe umva ikindi ararwaraga dekada babarire mbwire kugeza ujya kwa muganga uri umwana dekada ariko ubuhorayo ariko kera mu karere k'iwacu uribuka sha indwara yatujemo ikadutwarira umwana kayitesi wayi yo kajya bayita yikiriya mbura kolera ariko yateye hose aho noneho leta ifata ingamba yo gupuriza imiti buri rugo ariko yarapurije n'ubundi umwana wacu yaciyeho ayi bara murangaranye oya kolera umva yaragufataga noneho yarafite umwaka yonka noneho yaramaze igihe atonka neza kubera mama yararwaje mu bitaro noneho we aho aziye mama kumba umwana yafashwe leta yo kumujyana yapfuye ndeba cyungarurira ibihe bibi kuko simba ashaka kwibuka ibihe bibi ihangane ariko maso yawe urabona ntabwo uri gutoranya aya madarubindi umutima nza warashizemo we uribuka abantu bareba gutya umva nkora iki noneho rero nari nciye hano gukora iki kwenda iki kwendi nari mvuye bakuza imana iki aha watinze ibishyimbo birashya ryari ngurye we amva yewe kutambaza ikintu turi bugerekeho uragerekaho ikimwa ikijumba ariko rero reka nkubwire ibi rero ni ibinyabazungu ibishyimbo biryoha byo kugerekaho gushyiraho ikijumba cyangwa umwumbati ntabwo ari ibi niba ushaka gushyiraho umwumbati cyangwa ikijumba nkubwire ibishyimbo uzajya ugura mutike bariya bana se ko batayirya iki mutike cyangwa ririya bara ritukura nyine ibyo wabikora ari wowe na muzehe tugateka inkono yacu twenyine nose ibinoze bakurira ibijumba n'umwumbati none ibyo bishyimbo nyine bikaba ibyanyu kugira ngo biryo umva rero icyo nkundira bino biharage ibi biharage wigisha iki uhinduye ururimi wigisha ubwenge iyo udafite isosi ibi bishyimbo ukubitamo sosi tomati cyangwa urutomati ruhiye bimera nk'igihembe bikaryoha bikaruhuka
kupetisha ugaruka kupetisha umuceri aseko bivuga nkaho ugiye kubirya ari bibisi ukakubetisha umuceri ukakubetisha ikiyari oya kumanyura ikiyari umva sha birayi mana birayi biri kumemukira misi iwe probleme y'abahinzi abahinzi babakorera iki ngo batubure imbuto bahinge byinshi mbone tutamana narengiye kuvuga nabi ngo tutadaye ariko Imana iturengere wowe se hari ikibazo ubugari ntibuhari ko ari watubwiye ko ariko mukunda ubugari we nzi ko ari bwo twakuze jye navuye mu nda nkanuye gutya bagutamika ubugari mbona mama ari kubura hajya mama yakunda ubugari mama uramubeshye yakunda iki ko anapenda wali gatoki igitoki ni papa epa aha ndumva rero nta makuru ufite reka ngende oya buretse nari nguciyeho buretse waruciyeho mu muhanda buretse nguherekeze ndashoje buri kumbira makuru yiwe wanyuwe iwacu tumeze neza iwacu abana bari gusoza ibizame bimeze neza izuba ni ryinshi ariko nta urwaye luna imeze neza ameze neza twayogeje irasa neza cyane arasebeje we tumeze neza mbese amakwa agiye kuza menshi yewe we reka ngusetse mfite invitation hano za bugufi hapa na baziriya za kera zirenga kenda nari ngiye gukoresha inzara izi nzara urabizi ko ari zanjye zidateye maze harabagenda n'iz'abandi artificial bazitezaho njyewe ariko n'izanjye ariko kubera akazi ko mu rugo kubera nibiki dore za sadutse ngiye kuzikoresha mu rugo ndetse uragakora cyane ngiyewe nkora akazi ko mu rugo urabizi nubu nje mpishije umudamu w'icyitegererezo sha nari ntararya ngira ngo na hano ndarya ariko ndabona nta kigenda oya hari ibihiye biri reka reka tujye mu nzu ngaho gira umperekeze mwa reka tujye mu nzu rwose ntabwo wava muri uru rugo udatamiye utatamiye cyangwa utabyitiki urabizi ko muri bayibo bavuga ngo ahantu wagiye bakakwakira neza utadusigira umuvumo utazagenda utahahesheje umugisha ngaho se rekera ndagishira reka gufuje gusa birahenda nzo urateka ntibiboze ngo kubera ko bihenda ngaho verifie mamaso yanjye mazata ukora neza ningisangamo ndakikumenesha umutwe ni ukuri kw'imana ni byinshi uri umurwayi ubwire uriya mukobwa bisubiremo sevre bo nindumagurutsa haguruka umfashe uretse acani yabonge kwanza nyashi nga reka nanure n'utu dutebe izuba ritatwica ushyire hariya mu gikari ego ayi o umugongo uko se wowe tugende fasha kurya